tugiye kwiga icyigisho gisoza. Icyigisho tugiye kwiga kiravuga ngo itegure purimu kuko puri zeze. Ndasubiramo. Icyigisho kiravuga ngo itegure purimu kuko puri zeze. Menye utabyumvise neza. Ndasubiramo. Itegure purimu kuko puri zeze. Mbere yuko twinjira muri iki cyigisho, ayo magambo tugiye kwiga igitabo cya Esiteri cyose kandi mu minota mike cyane. Mbere yuko twiga rero muri iki cyigisho, hari umuvandimwe twakoranaga w'umwarimu, iyo yashakaga kuvuga ibintu byinshi yaravugaga ngo ndumva umunwa undya. Mwihangane rero, ibintu nshaka kuvuga niyo mpamvu navuze ko nta bintu byinshi ndi bwongereho. Ndamera nk'uwo muvandimwe, ngiye kubahanurira ubuhanuzi bwa nyuma busigaye. Niba utarigeze umurikira, ihangane noneho untege amatwi. Icya gatatu, icara urange cyangwa ukuba akabero wumve uko Uwiteka avuga ijambo rya nyuma. Icya kane, ngiye gukoresha lecturing. Nabibabwiye ko amagambo yanjye araba make, inyandiko zivuge. Icya gatanu, ngiye kubaha ubutumwa buheruka ijuru ryampaye ngo namwe muzabungereze ku bayobozi bakuru b'igihugu, inzego z'umutekano, abacamanza, abayobozi b'amadini n'amatorero, abizera Imana bose ndetse na rubanda rwose, baba basenga cyangwa badasenga. Ubutumwa ngiye kuvuga ntawe burobanura, buramureba. Icyanyuma, ibi ngiye kuvuga nubwo biraba abatuye isi yose, by'umwihariko ni ubutumwa bw'Abanyarwanda kuko buvuzwe bwa mbere n'Abanyarwanda bene wabo, kandi batabaye maso nkurikije inyandiko ngiye kubasomera, bazibona basubiye mu bihe bibi by'amateka twanyuzemo, maze urumuri rw'icyizere cyo kubaho twacanye rukazima. Uru Rwanda rufite amasezerano ijuru ryaruvuzeho, kandi Imana igiye kuyasohoza bidatinze. Ngaho nimba namwe yenda mujya mukurikira amakuru, nta gihe wigeze wumva amagambo cyangwa ubuhanuzi byari ukuri cyangwa ari ibihuha, amagambo yavugaga ku gahugu gato ko muri Afurika kazagira umubare munini w'abatahajuru, ikindi kakaba karavuzweho kuzaba ariko gihugu kizavuga ubutumwa bwo kwihana mu mbaraga ikomeye, ndetse kikazaba ari cyo gitangiza ijwi rirenga hanyuma rigakwira mu isi yose. Ni ubwa mbere ubyumvise? Mbese ko Abanyarwanda bavuze ngo amendeze y'uruhara ni amasoso, ibi mvuze ntabyo wabonye mu babwiriza bari kunyeganyeza isi ko abenshi ari Abanyarwanda? N'ubu butumwa bw'iminsi icumi dusoje ni bumwe muri ubwo butumwa. Ni ubutumwa budasanzwe. Mubwiteho rero, kandi ijuru niriguhamagarira kubuvuga, ntuzaceceke kandi ntuzarye iminwa ngo ubuzanemo ubwenge bwawe mu kubuvuga cyangwa uburyarya, ahubwo uzafatanye nanjye uti aho azanyobora hose niho nzishimira kujya, kuko arijye yapfiriye akanzira atacumuye. Indirimbo y'ijana 136 ndayikunda cyane, iri mu ndirimbo nabatangarije zikwiye guherekeza iki cyigisho. Indirimbo nimero 133, nyemera ngendane nawe. 136, aho azanyobora hose. Nimero 350, mugenzi komera, Yesu ari hafi. Imana rero idufashe. Hanyuma ibi ngiye kuvuga iduhe mwuka wera ku rugero rwose tubasha kubyumvaho mu izina rya Yesu. Mbere yuko nkomeza, ntabwo nigeze nkoresha indirimbo z'ibihangano by'umwuka, ariko burya ababizi ndi umuririmbyi, Imana igimpa ibihangano nkaririmba. Ngiye kubabwira indirimbo 15 zimfasha, rimwe na rimwe zikandiza kandi ndazikunda. Icyitonderwa: mu gihe akagozi kataracika ngihumeka, mujye mumfasha dushyira amajwi hejuru turirimba Uwancunguye, kandi nigacika muzaba arizo muririmba nimubona ngeze ku ntsinzi ya nyuma. Ndahera mu zitoro ry'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi, mu gitabo cyabo cy'indirimbo zo guhimbaza Imana.
indirimbo ni indirimbo eshatu zirushye izindi zose nubwo zose nzikunda nomero y'ijana na makumyabiri n'imwe ivuga ngo nzasingiza urukundo rwa Yesu iya kabiri nomero y'ijana na mirongo icyenda n'imwe ivuga ngo ngize amahirwe nduwa Yesu nomero y'ijana na mirongo itatu na gatandatu ivuga ngo aho azanyobora hose niho nzishimira kujya niyo narimvuze hejuru noneho mu gitabo cy'abaprotestanti nacyo hari indirimbo zimfasha nababwiye yuko nari umuprotestanti w'umwangirikani rero hari indirimbo zabo zimfasha iya mbere ni iyitwa nta yindi nzira tuzabona yo nabashije no kuyikorera amajwi n'amashusho muzayibona kuri iriya YouTube njya mbarangira ibyigisho biri gucaho Marayika wa gatanu TV iya kabiri nivuga ngo sinzibagirwa igihe nakizwaga iya gatatu iravuga ngo ni igihe gito intambara igashira iya kane iravuga ngo genda umukristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa izi ndirimbo numva ari zivuga ibyanjye mu ndirimbo zanjye rero nk'ibihimbano by'umwuka nubwo zose nzikunda ni nyinshi hari izo nakoze hari n'izo ntarakora ariko iya mbere muri zo ni iyitwa ngo nzamubona iya kabiri iyo yo nzamubona iri kuri volume ya mbere ya audio nasohoye ngiye kushaka uko ubwo ibyigisho birangiye zose zijya kuri iriya YouTube mukazazibona niyo ya mbere ni imfura muri zo izindi zikurikira sindazikora hari zo nakoreye muri studio ariko ntizirasohoka iniyivuga ngo simumva muzayumva indi niyivuga ngo yaranshubije muzayumva indi niyivuga ngo impano muzayumva iyi yasohotse umunsi nkora mariage nayiririmbiye mu kidara muri sale muri cya gihe muba muri mu byishimo byo gusezera ku busore bwanyu mu zindi ndirimbo z'abahanzi rero hari indirimbo yitwa mfite umukunzi ya Alex Dusabe iranezeza cyane iya kabiri sinabayeho ku mpanuka ya Mwizerwa Jacques iya gatatu niyivuga ngo amahoro utanga yavumiriye mfite imana iya kane niyivuga ngo amashimwe ya Alpha Rwirangira iyindi ya gatanu niyitwa ngo munsabire ya Filemo niyo mugabo uyu nguyu nubwo yasinziriye atakiriho jyewe burya iyo ntanze interview yenda nk'umuririmbyi niwe role model wanjye indirimbo ze ziramfasha cyane na ubwo mbararikiye kujya gushaka indirimbo za niyo mugabo Filemo zose ni 15 ariko ubwo amakorali yihangane hari impamvu murasanga zo hafi ya zose zifite ngenga ya mbere y'ubuke ubwo ni nge abiga ikinyarwanda murahita mubyumva ntabwo ari twe ntabwo ari imwe ivuga nge ubwo rero ziba zivuga ibyanjye bityo rero korali nazo indirimbo zanyu ziranezeza ariko kubera kuko amakorali muririmba ubutumwa rusange naho nge ndirimba ubuhamya bwanjye aba mvuze haruguru rero baba bamvugira ibintu ndabakunda cyane Imana igibongerera umugisha kandi yagura impano zabo Imana ibibashoboze mu izina rya Yesu nifuza ko tuzabana mu ijuru ubutumwa Imana yabahaye bukabakiza bugakiza n'ababwumva twagiye rero muri Esteri igice cya mbere ndimo ndakoresha iminota nihuta cyane ni amateka y'Abisiraheli cyangwa se y'ubwoko bw'Abayuda ntabwo ndi busome ahubwo ni ukwibukiranya ubundi ngasoma inyandiko icyo zivuga ku gitabo cya Esteri igice cya mbere kivuga ku biro ry'umwami Ahasuwerusi uriya mwami ni umwami wari uyoboye itsinda cyangwa se igihugu cy'Abamedi n'Abaperesi nibo basimbuye ingoma ya Babuloni imwe yari iyobowe cyane na Nebukadinezari
rero muri iki gihe ba abantu Nebukadinezari yari yaranyaze baba Yuda barimo ba Danieli ba Meshaki Saduraka na Abidenego ndetse nabandi baba Yuda nabandi benshi bagiye Babuloni ari abanyage bakomereza ingoma ya Babuloni hangutse hakurikiraho ingoma y'Abamedi n'Abaperesi hari harimo rero uyu mukobwa witwa Esteri. Esteri niwe waje guhinduka umwamikazi, ntabwo mvuga amateka yuko byagenze, ariko igihe umwami yashakaga uzaba umugore w'umwami by'umwihariko, Esteri yaje gutoranywa mu bandi bakobwa bose bari bari muri ubwo bwami bugizwe n'ibihugu 127, atoranywamo kuba umwamikazi. Esteri rero yari umuyudakazi. Hanyuma ubwo igice cya kabiri nacyo tukaba turakirangije. Tugiye mu gice cya gatatu rero hari ahavuga rero yuko Mordekayi yasuzuguye witwa Hamani nawe ashaka kurimbura Abayuda. Aha ngaha muzahisomera, niyo mpamvu navuze ngo uyu munsi sinsoma byinshi kandi sindi busobanure byinshi, ndashaka kureka ibitabo bikavuga. Imana imfashije nasoza inyandiko zose na nzinyuzemo. Aha mu gice cya gatatu rero, mu gihe ubwoko bw'Abayuda bwari butoneshejwe mu gihe cya Esteri, noneho hariho umugabo witwaga Mordekayi, uwo yubahaga Imana kandi yari nyirarume wa Esteri. Igihe rero umwami Ahasuwerusi yari afite unavuga ngo n'umutegetsi cyangwa se umuyobozi, umwe mu bayobozi yubahaga kandi wari umunyacyubahiro ufite n'amafaranga witwaga Hamani. Hamani akaba rero yari umwanzi w'Abisirayeli mu buryo bukomeye. Ku murongo wa mbere haravuga ngo ku gice cya gatatu ngo hanyuma y'ibyo umwami Ahasuwerusi akuza Hamani mwene Hamedata umwagagi amugira umutware mukuru, intebe ye ayicyubahiro ayirutisha iy'abatware bose bahakamwe. Hamani uyu nguyu rero amaze kubona agiye ku rwego rwo hejuru, amaze gushyirwa hejuru kuruta abandi batware, ariko kubera ko yari umwagagi amateka, mujye mukunda kwiga amateka cyane, yaje kuba kuko yari umwagagi yari afite amateka yuko muri cya gihe cya Samweli, igihe Imana yabwiraga Sawuli ngo agende yice abagagi hanyuma abarimbure, nuko Sawuli akirokorera ibintu by'inyamibwa byose akabizana iwe agafata n'umwami wabo akamuzana. Samweli igihe yazaga agasanga inka n'intama bivuga cyangwa se byabira ibindi bitama, hanyuma yaje no kubona ikumenya yuko umwami w'Abagagi nawe Sawuli yamurokoye. Arangije aramubwira ngo nina mu makosa Sawuli yakoze yaje gutuma Imana imukura ku ngoma ikimika Dawidi wari insuzugurwa. Rero mucyo Hamani yazijije ubu bwoko bw'Abayuda nuko Samweli yabwiye umwami w'Abagagi yuko yahinduye abantu benshi mfusha nawe agiye gupfa. Samweli aramutemagura imbere ya Sawuli. Agagi rero yagize umujinya, agira ishyari, agira ubugome, agira urwango, agira inzika nk'izo benshi naba muri twe mujya mugaragaza. Arangije ababonye umwanya wo kwihimura ku Bayuda mu gihe cya Esiteri, kuko yari amaze gukuzwa umwami amwemera. Mordekayi rero hano Hamani kubera ubutware yari afite n'ububasha n'ubushobozi, ngo igihe cyose yanyuraga ku irembo abagaragu babaga bari ku irembo ry'ibwami bose baramupfukamiraga bakamusenga bakamuha icyubahiro. Rero kubera ko uyu nguyu Mordekayi nyirarume wa w'umwamikazi Esteri yari yarize itegeko rya kabiri n'irya mbere, twaranabivuzeho yuko udakwiye kurema igishushanyo kibajwe kandi udakwiye kukikubita imbere ntunagisenge, cyaba ari cyo hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa hasi y'ubutaka. Ahita abona Hamani rero yuko atari uwo gusengwa, akajya we asigara ahagaze abandi bagize gute babubaraye.
arangije Hamani umujinyu uramusya arangije avuga ati nzabikwereka ariko ndetse ikiruta no kubyereka Mordekayi nzafata ubwoko bw'Abayuda bwose mburimburire rimwe bujyane na Mordekayi. Hamani rero ku murongo wa munani ngo hanyuma Hamani abwira umwami Ahasuwerusi ati hariho ubwoko bwatatanye bunyanyagira mu mahanga yo mu bihugu utegeka byose, amategeko yabo ntahura n'aya yandi mahanga kandi ntibumvira amategeko y'umwami, nicyo gituma ntacyo byunguye umwami kubihanganira. Murumva ubugambanyi Hamani yahise atangira gutangiza, Abayuda bahita batangira gushyirwa mu idosiye yo gushaka itegeko ryo kubica. Ariko n'ubundi nabo babigizemo uruhare, ibi bintu bari baranze gutaha, nyamara Imana ku ngoma y'umwami Kuro w'Umuperesi, Kuro niwe watangaje itegeko rya mbere ngo Abayuda batahe basubire i Yerusalemu, kuko Yeremiya yari yarababwiye yuko nibanyagwa na Babuloni bazahamara imyaka 70 yarangira bagasubira iwabo. Ariko icyo gihe kigeze uko Imana yabivuze ibinyuza muri Kuro, Abayuda hatashye bake cyane abandi banga gutaha. Mu nyandiko nasomye zivuga yuko impamvu zatumye Abayuda baranze gutaha bakishimira kwibera mu bubata bw'Abamedi n'Abaperesi basimbuye Babuloni, hari harimo yuko benshi bari baramaze kuzamurwa mu ntera kube mu bya politike. Nawe ibaze kumva ngo Esiteri ni umwamikazi, ubwo urumva bamubwira ngo subira i Buyuda ashwi, fata Mordekayi nyirarume yari umwe mu bantu baba ibwami ku marembo y'ibwami barya ku biryo by'umwami. Ubwo urumva byari byoroshye kuvuga ngo arasiga ibiryo bya meza y'umwami hanyuma agataha. Ikindi ngo hari abari bafite ubukire bukomeye cyane, noneho bakaba bakanga kubusiga muri icyo gihugu cy'amahanga ngo batahe mu gihugu cyabo cy'isezerano. Icya gatatu ngo bwari ubute, batekerezaga ibirometero 1500 basekuruza wabo banyuzemo bava i Buyuda i Yerusalemu babatwaye ku murongo babajyanye i Babuloni harimo ibirometero 1500. Nibyo birometero Aburahamu yakoze ava muri Uri y'Abakarudaya akajya mu gihugu cy'i Kanani. Ntabwo mfite umwanya wo kugira ngo tubihuze mwumve, ariko nuko bimeze. Ibirometero Aburahamu yakoze ahaguruka i Babuloni mu icyo gihugu cya Uri y'Abakarudaya ajya i Yerusalemu, nibyo birometero Abayuda nabo bakoze bava muri Yerusalemu bagana mu gihugu cy'i Babuloni. Aburahamu yakoze urwo rugendo ava mu byaha agana mu gukiranuka, Abayuda bakoze urwo rugendo bava mu gukiranirwa mu gukiranuka i Yerusalemu bajya mu gukiranirwa i Babuloni. Natwe ni rwo rugendo turimo gukora, turi mu bunyage bukomeye bwa Babuloni ikomeye y'iyi minsi y'imeruka. Rero inyandiko zitubwira yuko Abayuda muri icyo gihe bari nko mu 80,000 banze gutaha. Reka dukomeze igice cya kane. Abayuda barizwa n'itegeko ry'umwami babibwira Esiteri. Mu gihe Hamani yari amaze gutanga itegeko, umwami akarishyiraho ikimenyetso yuko Abayuda bagomba kwicwa, rero Abayuda bahise bashyiraho gahunda yo kurira kuko bari bashyiriweho umunsi wo kwicwa kwabo. Ntabwo jenoside yadutse mu Rwanda ejo bundi gusa, hari n'iy'Abayahudi, hari n'iyingiyi Hamani ukomoka mu bwoko bw'Abagagi yashaka yari agiye gukorera Abayuda, yari jenoside kuko bari kubarimbura bose. Abayuda rero barangije barizwa n'iryo tangazo rikomeye ryo kuba umwami yashyizeho ikimenyetso ku nyandiko kw'Abayuda ku munsi ndaza kubabwira
wa 13 na 14 na 15 wari umunsi wo mu kwezi kwitwa Dali bagombaga kurimburwaho barangije bararira noneho bandi baravuga bati uwabinyuza ku mwamikazi Esiteri hanyuma tukareba ko hari icyo yatumarira barangije Mordekayi yandikira Esiteri aramubwira ikibazo cyabaye amubwira ko na ashatse yakora ibishoboka byose agahakirwa abayuda muri rusange kuko naramuka atabikoze abayuda nibarimbuka na Esiteri atazabura kurimburanwa nabo kuko yari umuyuda kazi kandi baramubwira bati nuramuka wicecekeye hanyuma ntushake kugira icyo wakora ngo dutabarwe Imana ifite uburyo izatabara ubwoko bwayo kandi wowe ntuzabura kurimbuka Imana ifite uburyo izatabara ubwoko bwayo iki cyigisho mwe kucyumva mu mateka ahubwo mugishyire ku rwango rukomeye isi yifatanyirije hamwe kurwanya Imana n'ubwoko bwayo bizasoza bapanze gahunda yo kubarimbura ni genocide izaheruka isi niyo mpamvu navuze ngo ubutumwa burareba abayobozi abacamanza abayobozi b'amadini ubwoko bw'Imana ba rubanda abasenga n'abadasenga isi izacikamo ibice bibiri abubaha Imana n'amategeko yayo ndetse n'abarwanya Imana bubaha Satani n'amategeko ya Satani ntabwo biri kure nuko Esiteri ashyiraho gahunda yuko bashyiraho iminsi yo kwiriza ubusa bisiga ivu bambara ibigunira hanyuma arangije yiyemeza gusanga umwami nubwo ataherukaga guhamagarwa n'umwami kuko uwo winjiraga ikamere h'ibwami umwami atamutunze inkoni yaricwaga Esiteri rero ahagarara mu mbaraga z'Imana ashyiraho ibihe byo gusenga aravuga ati nzagenda nubwo umwami adaheruka kumpamagara hanyuma ngende nitangire ubwoko bwanjye nimba ari no kurimbuka nzarimbuke ariko imbaraga z'Imana zirakora sinzi nimba nawe warigeze uzibona Esiteri aragenda ajya imbere y'umwami kandi umwami atamuhamagaye yari yemeye kwitanga uru ni rwo rukundo Kristo yadukunze rwaducunguye iyo mpamvu mukunda muvuga mwamamaza Esiteri umwami amubonye aramubwira ati Esiteri uratona cyane ku mwami niki ushaka ngo nkiguhe amutunga inkoni arinjira hanyuma Esiteri amubwira ati nyagasani ndifuza yuko ejo mu nkera wazaza tugaterana nkabona icyo nkubwira ariko turi kumwe n'umutware Hamani ubwo igihe kiragera noneho igihe cyageze gute mu gice cya karindwi Esiteri yahakiwe ubwoko bwabo noneho Hamani aramanikwa byagenze gute uwo munsi warije buracya umunsi bateguye bya birori byo guhuza Esiteri n'umwami ndetse na Hamani Hamani yagize umujinya ukomeye cyane Mordekayi yanze kumusenga arangije aragenda abibwira umugore arangije umugore amubwira ati ni gute insuzugurwa nk'iyo yatuma urara udasinziriye ukarari urebivure ni iki kikubabaje wowe genda nubwo umwami yaguhamagaye nguze ugende ujye kumwitaba hanyuma ushinga igiti ejo Hamani uzamumanikaho ndabizi ubwo amasaha barageze bahise bahamagara Hamani agiye mu nkera n'umwami yumvaga ameze neza noneho umwami yaje kuganira noneho n'abatware be iryo joro bucya bakora inkera na Hamani umwami yararyamye arasinzira Imana yamubujije amahoro irangije abuze ibitotsi ahamagaza ibitabo by'ubucurabwenge ngo bamusomere bamubwire amateka y'ibyabaye baza gusanga hari igihe abakozi b'umwami abagaragu b'umwami bigeze gupanga kumwica bamuroze noneho
Mordekayi arabimenya arangije atanga makuru umwami arokoka gutyo ba arangije aravuga ati ninde wakoze ibyo bintu byo kurokora byo kundokora baramubwira bati ni wa mugaragu wawe Mordekayi wa wundi wakwirembo ry'ibwami umwami arabaza ngo mbese niki niki yaba yaragororewe barangije baramubwira ngo ntacyo Mu gihe rero bwari bukeye Hamani yitabye umwami mu nkera ye ndetse n'umwamikazi Esiteri. Hamani yaraje yinjira ikambere agiye gukorana igitaramo n'umwami ndetse na Esiteri. Yumvaga mu cyongereza babyita kuba proud. Yumvaga anejejwe no kuba yatumijwe n'umwami ndetse n'umwamikazi ariko ntiyarazi urumutegereje. Ariko agihinguka kuko ari umwe mu batware bakomeye bari hejuru arangije ara umwami akimubona yaramubwiye ati Hamani mbese umuntu umwami akunze kubaha agororerwa iki Hamani atekereza ko ari we kuko nta wundi mutware ukomeye wari warashyizwe hejuru n'umwami aravuga ati uyu muntu ndumva ari jyewe rero ubu hari umugisha mbonye wo kuba nabasha kugenda ku ifarashi y'umwami nkambara imyenda y'umwami nkambara ikamba rye n'ibindi ubundi bakantayembereza isi yose ikanyubaha ubwo isi yose mvuze ni Buyuda aho nako ibuperesi aho mu murwa arangije ahita abwira umwami ati umuntu umwami ayubaha bafate ifarashi umwami agendaho bafate imyenda umwami yambara ya cyami bafate ikamba ry'umwami noneho bamuhe n'inkoni y'umwami nibarangiza bayimwicazeho ubundi agende azenguruka umurwa wose hari abandi bagaragu bamugenda iruhande batangaza ngo uku niko umwami azajya agenza uw'umwami yubashye umwami aramubwira ngo hatabuze na kimwe mbere yuko dukora inkera ge nawe ndetse na Esiteri hatabuze na kimwe genda uhita ubikorera Mordekayi wa mugaragu wicara ku irembo ry'ibwami inkuba ibirakubise Hamani abura uko abigenza ariko kuko itegeko ry'abamedi n'abaperesi ridakuka yahise agenda abishyira mu bikorwa uko yabivuze bagiye kubona bafashe Mordekayi inyandiko zitubwira ko ngo bamugiraga n'inama bati nimba ushaka amahoro ushaka ubugingo bwawe wakwemeye ugapfukama ukubaha uriya mugabo k'Imana n'umwami bamuhaye icyubahiro ariko Mordekayi akababwira ngo jye nubaha Imana ya Isirayeli yo mu ijuru babonye rero bahamagaje ikubagahu Mordekayi birumvikana bavuze bati agiye kwishyura ibyo yakoze ariko mu kanya gato babona asohotse yambaye ikanzu y'umwami impeta y'umwami inkoni y'umwami n'ikamba ry'ubwami abarangije barebye babona ni Mordekayi noneho uwagombaga gutangaza iby'umuntu umwami yubashye yarinde yari Hamani umwanzi ukomeye wa Mordekayi batangirira ku karubanda barakomeza mutuyira tw'ibwami baragenda umurwa wose Hamani agenda atangaza ngo nguko uko umwami azajya agenza uwo yubashye ibaze uwari umwanzi wawe washakaga kurimbura ufite amatariki yo kurimbukaho bikarangira ari wowe ugenda utangaza ngo dore ko umwami agenza ugenda mwubaha Abanyarwanda baravuze ngo urucira mukaso rugatwara nyoko ni umugani w'abanyarwanda nta kundi na uvuga mwihangane rero igihe cyarageze arongera rakata aramugarura umudugudu wose navuga ngo Kigali yose twe turavuga nko mu Rwanda mu yandi magambo umurwa mukuru wa Medi n'abaperesi bamenya ko Mordekayi umwami amwubashye cyane arangije ubwo isaha zo kujya mu nkera ziba zirageze hanyuma Hamani abasubiye mu rugo kujya kwitegura inkera ya nimugoroba n'umwami ageze mu rugo atekerereza umugore we uko byagenze wa mugore wamubwiraga ngo manika kiriya giti
hanyuma nuva mu nkera y'umwami Mordekayi uramubamba. Arangije umugore ahita amuhindukirana. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo ingabo y'umugore iragushora ntigukura. Ariko ntago mfobeje rwose ababyeyi batubyara n'abadamu bacu, niko abanyarwanda bavugaga abagore bashorana, ibyo ni ubunyacyaha bwabo. Ariko abagore bubaha Imana, ijambo ry'Imana riravuga ngo ugize umugisha akabona uwo nguwo, abagize umugisha hawe n'Imana. Nabyumvise, iyi ngabo y'umugore ngo iragushora ntigukura. Umugore aramubwira ati niba utangiye kugirira intege imbere yuriya muyuda no gupfa uramugwa imbere. Aramuhanurira, amutegurira ibyo agomba gutwara, arambara, aritegura, ahita ajya mu nkera. Akigera rero mu nkera, umwami aramubwira ati icara hano, Esteri iruhande rwe n'umwami nawe imbere yabo. Arangije aramubwira ati mbere y'uko tugira izindi nkera, ndashaka ko tuganira kandi Esiteri akambwira icyo yifuza. Arongera asubiramo rya sezerano, aramubwira ngo nimba hari icyo nkugomba, wumva unkeneyeho, n'igishaka kibe umugabane ku bwami bwanjye, ndakiguha. Esiteri arangije aramubwira ngo nyakuba umwami nyagasani, nta kindi ngusaba kera kirabura, ndakwisabira agahanga kanjye. Ninde uri guhiga ubugingo bwawe? Esiteri aramubwira ati n'uyu Hamani, niwe ugeraniye ubwoko bwacu bw'Abayuda. Umwami uburakari buramuzabiranya, ararakara cyane. Noneho Esiteri, Hamani nawe umutima uramukuka, ariko umwami umujinya uramurya, atangira kwizembagiza aho mu cyumba, biranga arasohoka. Noneho igihe agitekereza icyo gukora, Esiteri asigarana na Hamani aho mu icyo cyumba. Arangije Hamani aravuga ati ubu ndapfuye, aragenda. Noneho ajya gusaba imbabazi Esiteri wari wiyicariye ku buriri bwe. Umwami yinjiye ngo afate umwanzuro w'icyo agomba gukora, asanga Hamani yasanze Esiteri ku buriri bwe. Arangije aramubwira ati wagize icyaha gikomeye cyo kugambanira Abayuda n'umugore wanjye arimo, unkoresha ikosa, nshyiraho itegeko ridakuka ry'uko bagomba gupfa, none ugeretseho no kumushaka kumufata ku ngufu mu maso yanjye. Yahise ahamagara ibisumizi bye, bahita baza arababwira ngo uyu mugabo mugende mumwice, nta kindi nshaka kumva cye. Abari aho bati ati mwami ni uko utanabizi, ahubwo iwe mu rugo yahashinze igiti agomba kumanikaho Hamani nava muri iyi nkera. Umwami yahise afata umwanzuro, arangije aramubwira ngo nimugende icyo giti yari yateguriye kumanikaho Hamani muba ari we mugira gute mukimanikaho. Imigani y'Abanyarwanda murihangana. Umugani uravuga ngo ngo umwanza gucira kobo, Imana igucira iki? Igucira kanzu. Hanyuma ibya Hamani byarangiye bagize gute bamumanitse. Hanyuma umwami abwira Esiteri ati rero urifuza iki kugira ngo nkize ubugingo bwawe ku mwanzi wa mbere wawe mukuyeho? Arangije Esiteri amubwira ati tegeka uko wanditse urwandiko Hamani akarukwandikira, akagusezeranya n'ibintu byinshi byo kugira ngo Abayuda barimburwe, amafaranga akemera akayatanga menshi cyane. Arangije aramubwira ati ushyiraho ikimenyetso cyo kurimbuka kwacu, ni wowe n'ubundi ugomba kwandika urwandiko, ugashyiraho ikimenyetso kivuguruza itegeko Hamani yari yaguhaye ugasinya. Umwami arababwira ngo genda urwandike wowe na Mordekayi uko mubyifuza, hanyuma muruzane ndutereho iki? Ndutereho kashe. Baragiye urwandiko bararutegura, hanyuma kandi umwami yongeraho ngo aho abagagi bose, ubwoko bw'abagagi bose bari mu bwoko bwa Hamani bose, aho bari mu bihugu byose, uko namwe bari kuzabarimbura mubakoresha icyo mushaka. Hanyuma byaje kugenda gute? Byarangiye Abayuda ku munsi bari kurimburirwaho, birangira ari wo munsi washyizwe mu itegeko rya kabiri rivuguruza irya mbere, rivuga ngo
abagagi aho bari hose uwo munsi abayuda bazabihimureho uko bashaka. Reka nsome amagambo asoza ibi bice. Navuze ko ari igitabo cyose ni ibice 10, ubwo ndi mu gice cya 9 mpita nsoma n'icya 10. Umva rero umutwe w'icyigisho ndimo nitegura no gusoza, nababwiye ngo itegure purimu kuko puri zagize gute zeze. Reka ibyanditswe byera biduhe umucyo kuri iryo jambo. Igice cya 9. Igice cya 9 umurongo wa 16 haravuga ngo: kandi abami b'u Yuda bo mu bihugu by'umwami baraterana birwanaho bica. Ubwo igice cya 9 kivuga ngo abayuda bica abanzi babo ku munsi bari bagize gute nabo bari kubarimburaho. Kandi abandi bayuda bo mu bihugu by'umwami baraterana birwanaho bica mu banzi babo abantu inzovu 7 n'ibihumbi 5, ubwo ni ibihumbi 75 baruhuka ababangaga ariko ntibagira icyo banyaga. 17. Uko niko byabaye ku munsi wa 13 w'ukwezi kwa Adari, kuwa 14 bararuhuka bawugira umunsi wo gusangiriraho no kunezerwa. Ariko abayuda bishushani ubwo ni ibwami baraterana ku munsi wa 13 w'uko kwezi no kuwa 14, maze kuwa 15 bararuhuka bawugira umunsi wo gusangiriraho no kunezerwa. Nicyo gituma uwo munsi wa 14 w'ukwezi kwa Adari abayuda b'imusozi babaga mu midugudu idafite inkike bawugira umunsi wo kunezererwaho no gusangira, n'umunsi mwiza wo guhana amafunguro. Byahise bihinduka umuco w'abayuda uko umwaka wazaga wari umunsi wo kubyibuka. Umunsi mukuru w'abayuda ni nk'uko bibukaga Pasika. Uyu munsi rero niwo nise purimu. Kubera iki? Kuko puri zari zeze. Mukwiye kwitegura purimu kuko puri zeze. Nimba purimu ari umunsi mukuru w'abayuda bibuka igihe bagombaga kurimburirwaho, ukaba ari cyo gihe umwami yategetse ahubwo abanzi babo bakaba ari bwo barimbuka, ubwo ntacyo wumva mu gakiza kacu, ntacyo wumva ku irangira ry'intambara ikomeye izasoza amateka y'isi ku barwanya ubwoko bw'Imana, aho Imana izatabara ubwoko bwayo. Reka umurongo warushaho kubisobanura. Umurongo wa 23 w'igice cya 9. Nuko abayuda basezerana yuko bazajya babigenza nk'uko babitangiye, kandi nk'uko Moridekayi yabandikiye, kuko Hamani mwene Hamedata umwagagi umwanzi w'abayuda bose yari yagambiriye ko arimbura abayuda, kandi yari yejeje inzuzi zitwa Puri ngo abarimbure abamareho. Ariko ijambo rigeze ku mwami, umwami atuma inzandiko zo gutegeka yuko ubugambanyi bwe yagambaniye abayuda bumugaruka, kandi ngo ubwe n'abahungu be bamanikwe ku giti. Nicyo gituma iyo minsi bayita Purimu, bayitiriye Puri. Puri tubonye ko ari iki? Ni inzuzi Hamani yagiye guteza, yagiye kuraguza ku bapfumu, hanyuma bamuterera inzuzi zitwa Puri. Baramubwira bati nibyo koko buriya bwoko uzaburimbura kuri ziriya tariki bari zutegeka. Naho ntakamenye ko Imana y'Abayuda ihari kandi ari yigenga byose. Birangira ahubwo Abayuda bakize, abagagi barimbutse. Niko bizagenda no ku mpera y'intambara y'iyi si tugiye kwinjiramo, aho turwana n'intambara y'icyaha, turwana n'uyu mubiri n'isi na Satani. Imana izagoboka ubwoko bwayo. Mwabyumvise Purimu icyo ari cyo? Kwera kw'inzuzi, ahubwo zereye Abayuda. Bahita iyo minsi mikuru bayita Purimu. Abayuda maze kubw'amagambo yo muri urwo rwandiko yose n'ibyo yabonye byabaye n'ibyababayeho, bituma Abayuda bategeka uko iminsi iyo minsi uko ari ibiri, ko bazajya bayigira iminsi mikuru uko umwaka utashye mu gihe cyayo gitegetswe nk'uko byari byanditswe. Barabisezerana ubwabo n'urubyaro rwabo n'abajyaga bifatanya nabo bose ngo bye kuzakuka. Umurongo wa 28.
kandi bategeka yuko imiryango yose mu bihugu byose no mu midugudu yose bazajya bibuka iyo minsi bakayigira iminsi mikuru yo ku ngoma zose kandi ngo iyo minsi ya Purimu ntizakuke mu Bayuda cyangwa ngo urwibutso rwabo rwibagirane mu rubyaro rwabo. Nuko umwamikazi Esteri umukobwa wa Abihayili na Moridekayi umuyuda bandikisha ububasha bwose bahamya urwandiko rwa kabiri rwa Purimu, yohereza inzandiko Abayuda bose bo mu bihugu 127 byo mu gihugu cya Ahasuwerusi. Izo nzandiko zavugaga iby'amahoro n'iby'ukuri, amena, kugira ngo ahamye iyo minsi mikuru ya Purimu mu bihe byategetswe uko Moridekayi umuyuda n'umwamikazi Esteri babitegetse, bakabyisezeranira ubwabo n'urubyaro rwabo ibyo kwiyiriza ubusa no kuboroga kwabo. Nuko itegeko rya Esiteri rihamya ibya Purimu maze byandikwa mu gitabo. Uwo ni umurongo wa 32. Igice cya 10 rero ni mirongo itatu gusa. Umurongo wa mbere, nuko umwami Ahasuwerusi akoresha ikoro abo mu gihugu cyabo mu birwa byo mu nyanja nini. Ubwo ni ibirwa byo mu nyanja ya Mediterane. Ariko ibyo yakoreshaga ububasha bwe n'imbaraga ze byose nibyerekana neza uko umwami yakujije Moridekayi akaba umuntu ukomeye. Mbese ntibyanditswe mu gitabo cy'ibyo ku ngoma z'abami b'Ubumedi n'Ubuperesi? Umurongo wa gatatu, kuko uwo muyuda Moridekayi yari uwa kabiri ku mwami Ahasuwerusi kandi yari akomeye mu Bayuda, agashimwa na bene se uko bangana, agashakira ubwoko bwabo ibyiza kandi akajya abwira urubyaro rwe amahoro, amena. Ni ukuvuga ngo Moridekayi wari uwo kurimbuka yaje guhinduka igikomangoma ari uwa kabiri ku mwami. Ni iby'ijuru rishaka kudukorera. Reka dusome rero, tuve mu mateka, dusome ibyahishuye igice cya 13, umurongo wa 13 kugeza wa 17. Ni isomo tumenyereye, ntabwo ibyigisho byacu twigeze tujya mu buhanuzi cyane. Yenda Imana izashyira iduha amahirwe iyi ngando nayo tuyisesengure, usibye ko nzi neza yuko abigisha benshi iyi ngando barayisesenguye bihagije. Twibanze ku ngando yirengagijwe, ariyo ngando ya Kristo. Mu gice cya 13 cy'ibyahishuwe haduka inyanja, inyamaswa ivuye mu nyanja, ubwo ni ubupapa, ariyo nyamaswa ya mbere. Aha turareba ku nyamaswa yadutse ivuye mu gitaka, twabonye ko ari inyamaswa ya kabiri, ariyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika izakora ibintu cyangwa se igiye gukora ibintu cyangwa se irimo gukora ibintu bikomeye cyane mu kurwanya Imana n'ubwoko bwayo. Umurongo wa 11, nuko mbona indi nyamaswa izamuka iva mu butaka. Iyo yo yari ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama, ivuga nk'ikiyoka, itegekesha ububasha bwose bwa ya nyamaswa ya mbere mu maso yayo, ihata isi n'abayirimo ngo baramye ya nyamaswa ya mbere yakize uruguma rwayishe, kandi ko ibimenyetso n'ibitangaza bikomeye, imanura umuriro mu ijuru ugwa mu isi mu maso y'abantu. Iyo besha bari mu isi ibyo bimenyetso yahawe gukorera imbere ya ya nyamaswa, ibabwira kurema igishushanyo cya ya nyamaswa yari ikomerekeje inkota kandi ikabaho. Twakibonye mu gitabo cy'ubusobanuro bwa Danieli n'ibyahishuwe. Umurongo wa 15, icyo gishushanyo ihabwa guha icyo gishushanyo cy'inyamaswa guhumeka ngo kivuge kandi kicishe abatakiramya bose. Murongo wa 16, itera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'ab'umudendezo n'ab'imbata gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga, kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse afite icyo kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Umurongo wa 18, aha niho ubwenge buri. Ufite ubwenge bari umubare w'iyo nyamaswa, kuko ari umubare w'umuntu, kandi umubare we ni 666. Muvandimwe, bitewe n'iminota nababwiye ngo uyu munsi ndakoresha uburyo bwo muri kaminuza bwo kwigisha, ubwo ni umukoro wowe ugiye gukora. Uze gushaka igitabo cya Danieli n'ibyahishuwe kiriya kinini, wige igice cya 13 cy'ibyahishuwe.
Ibi byose ubusobanuro busangamo kandi hari benshi mu babwiriza babisobanuye birambuye. Cyangwa se ushaka igitabo gitoya nanone kivuga ibya by'ubusobanuro bwa Daniyeli n'ibyahishuwe, hanyuma icyo gitabo kikaba ari kimwe gitoya cy'icyatsi kibisi. Ngiye gusoma uko inyandiko zivuga, navuze ngo simvuga ahubwo ndareka inyandiko zivuge. Ngiye gusoma igitabo cyitwa Abahanuzi n'Abami. Nihuse cyane. Abahanuzi n'Abami, no icyigisho cya 15 page 272. Page 272. Urihangana kubera nahuje gusoza ndetse n'icyigisho. Ngiye gusoma amagambo makeya. Amakuba yegereje ni igice cya 35 cy'Abahanuzi n'Abami. Amakuba yegereje. Imyaka ibanza y'ingoma ya Yehoyakimu yari yuzuye imiburo yavugaga iby'amakuba yari yegereje. Ijambo ry'Uwiteka ryari ryaravuzwe n'abahanuzi ryenda gusohora. Ubwami bwa Ashuri mu majyaruguru bwari bumaze igihe kirekire bukomeye cyane, ntibwari bucyongeye gutegeka amahanga. Mu majyepfo, Egiputa umwami w'Ubuyuda yiringiraga imbaraga zayo, nyamara ari iby'ubusa. Bidatinze, Egiputa yari igiye gushegeshwa bikomeye. Mu buryo butunguye bose, ubutegetsi bushya bukomeye cyane ku isi, aribwo bwami bwa Babuloni, bwakuraga mu gice cy'uburasirazuba kandi bukagenda bwigarurira andi mahanga yose. Mu gihe cy'imyaka mike gusa, umwami wa Babuloni yari agiye kuba igikoresho cy'uburakari bw'Imana ku Buyuda bwanze kwihana. Inshuro nyinshi Yerusalemu yagiye igotwa kandi ikinjirwa n'ingabo za Nebukadinezari. Amatsinda y'abantu akurikiranye, hagombaga kubanza abantu bake gusa, ariko nyuma yaho hagatwarwa ibihumbi byinshi. Yagombaga kujyanwa ari imbohe mu gihugu cya Kishinari, bakajya kuhaba ari inkorera gahato. Yehoyakimu, Yehoyakini, Zedekiya, abo nibo nabo bami bose b'Abayuda bagombaga gutegekera munsi y'ububasha bw'umwami wa Babuloni, kandi bose bari kuzigomeka. Ibihano bikomeye ndetse birushijeho gukomera byagombaga guhabwa ishyanga ryigometse, kugeza ubwo nibura igihugu cyose cyari guhinduka umwirare, Yerusalemu igahinduka umusaka kandi igatwikwa. Urusengero Salomo yari yarubatse rugasenywa, ndetse ubwami bw'Ubuyuda bugahanguka ubutazongera gusubira ku ntebe bwahozeho mu mahanga yo ku isi. Page 273. Igika cya 5. Iyo imitima y'abantu yorohejwe kandi ikigarurirwa n'imbaraga ya Mwuka Muziranenge, bumvira inama. Ariko iyo bateye umugongo umuburo kugeza ubwo imitima yabo yinangiye, Uwiteka yemera ko bayoborwa n'izindi mbaraga. Kubera kwanga ukuri, bemera ibinyoma, bityo bikabahindukira umutego ubageza ku kurimbuka. Imana yinginze Abayuda ibasaba kutayirakaza, nyamara banze kumva. Amaherezo bagomba gucirwa urubanza, bagomba kujyanwa i Babuloni ari imbohe. Abakarudaya bagomba kuba ibikoresho Imana ihanisha ubwoko bwayo butumvira. Bahindutse ibikoresho, abagaragu b'Imana bagomba guhana abana bayo banze kumvira. Imibabaro y'abaturage b'Ubuyuda yagombaga kungana n'umucyo bari barabonye, ndetse n'imiburo bari barasuzuguye bakayanga. Imana yari yaratindije ibihano byayo igihe kirekire, ariko noneho yari igiye kubasukaho uburakari bwayo nk'umuhati uheruka wo kubahagarika mu migirire yabo mibi. Page 280. Haravuga ngo, ntabwo umugambi w'Imana ari uwo kohereza intumwa zizabanezeza cyangwa ngo zibashimagize. Ntabwo Imana itanga ubutumwa bw'amahoro butanga umutuzo kubatejejwe ngo bibere mu mutekano w'iby'imibiri yabo irarikira. Ibiramambu ishyira imitwaro iremereye mu mutimanama w'inkozi y'ibibi, kandi ikahuranya ubugingo bwayo imyambi yo kumwemeza. Abamarayika bakorera Imana bereka uwo muntu imanza z'Imana ziteye ubwoba, kugira ngo yumve ubukene bwe mu buryo bwimbitse, kandi bamutere kurira atakati. Nkwiriye gukora nte ngo nkire? Ibyakozwe n'intumwa 16:30. Nyamara ukuboko gucisha bugufi abantu bakajya mu mukungugu kugacyaha icyaha, kandi ubwibone n'imigambi bigakozwa isoni, niko kuboko guhagurutsa uwihana kandi ashenjaguritse. Uwemera ko ibihano bibaho niwe ubaza n'impuhwe nyinshi agira ati, nkugenze nte?
Hosea gatandatu murongo wa kane. Muribuka yuko ubutumwa bwiza bwo gutsindishizwa n'ubuntu kubwo kwizera niki mu gatabo kavuga Yesu Kristo gukiranuka kwacu barasobanura ngo gutsindishizwa niki ngo ni umurimo w'indenga kamere Imana ikorera umuntu ikajugunya icyubahiro cy'umuntu mu mukungugu hanyuma ngo ikamubashisha gukora icyo we atabasha kugira gute kwikorera biruzuzanya cyane. Igihe rero umuntu acumuye ku Mana yera kandi y'inyambabazi nta yindi nzira nziza yakurikiza uretse kwihana bikuye ku mutima no kwatura amakosa ye arira kandi ababaye mu mutima we. Ibi ni byo Imana imusaba, nta kindi yemera uretse umutima umenetse kandi wicuza. Nyamara umwami Yehoyakimu n'ibisonga bye mu bwirasi bwabo n'ubwibone banze irarika ry'Imana, ntabwo bashatse kumvira umuburo kandi ngo bihane. Amahirwe atangaje bahawe igihe umuzingo w'igitabo kera batwikwaga yaraya inyuma kuri bo. Imana yari yaravuze ko icyo gihe nibanga kumvira ijwi ryayo izabahanisha igihano giteye ubwoba. Banze kumvira rwose, maze Uwiteka acira Ubuyuda imanza ziheruka, kandi yajyaga guhanisha uburakari budasanzwe umuntu wari warishyiriye hejuru kurwanya Imana ishobora byose. Page 336 igice cya 39 mu cyigisho cyitwa mu rugo rw'ibwami rw'i Babuloni. Mu bana ba Isiraheli bajyanywe imbohe i Babuloni ku itangiriro ry'imyaka 70 yo kuba mu bunyage, harimo abakristo bagiraga ishyaka abantu bari bakomeye ku ihame nk'icyuma batashoboraga guteshwa umurongo no kwikanyiza, ahubwo bakaba bakwemera guhomba ibintu byose kubwo kubaha Imana. Abo ni ba Daniyeli. Mu gihugu abo bantu barimo mu bunyage bagombaga gusoza umugambi w'Imana babinyujije mu guha amahanga y'abapagani imigisha ituruka ku kumenya Uwiteka. Bagombaga guhagararira Imana, ntibagombaga na hato guhuza n'abasenga ibigirwamana, kuko kubwo kwizera kwabo n'izina ryabo nk'abasenga Imana ihoraho bagombaga kugaragaraho icyubahiro gikomeye. Kandi barabikoze, bubashye Imana mu gihe cyo kugubwa neza n'icyumuruho n'imibabaro, maze Imana nayo irabubaha. Wabyumvise, iyo wubashye Imana nayo irakubahiriza. Hari n'igihe uhomba byinshi kubwo kubaha Imana, ariko iyo igiye kukwishyura irakuba. Akomeza avuga ngo kuba abo bantu baramyaga Uwiteka bari mu munyagi Babuloni, kandi ibikoresho byo mu nzu y'Imana bikaba byari byarashyizwe mu ngoro y'ibigirwamana by'i Babuloni, abari baratsinze Abayuda bavugaga kuri ibyo birata cyane, berekana ko ari igihamya cy'uko idini yabo n'imigenzo yabo biruta idini n'imigenzo by'Abayahudi. Mbese itoro rivuga ko ryubahiriza amategeko y'Imana, mubona hari ijambo mugira mu bandi ashwi. Ariko Imana y'Abayuda ibihari izatabara itorero ryayo. Reka nkomeze. Nyamara muri uko gukozwa isoni kwari kwaratewe n'uko Isiraheli yari yaratandukanye n'Imana, Imana yahaye Babuloni igihamya cyo gukomera kwayo, igihamya cy'ukwera kw'amategeko yayo, ndetse n'icy'ingaruka zo kumvira zitabura kubaho. Kandi ubu buhamya yabutanze ibunyujije mu bayibayeho indahemuka, nk'uko ari bwo buryo bwonyine bwagombaga gutangwamo. Aba ngaba babaye indahemuka ku Mana, bamwe muri bo ni Daniyeli, Saduraka, Meshaki na Abidenego. Muziga igitabo cya Daniyeli igice cya mbere, icya kabiri, icya gatatu ndetse n'icya gatandatu. Tugiye kuri page 355. Aha. Ni icyigisho cya 45 kivuga ngo kugaruka kw'abari barajyanywe mu bunyage. Kuza kw'ingabo za Kuro zikagera imbere y'inkuta za Babuloni byari ikimenyetso ku Bayuda ko gukurwa mu bunyage kwabo kwegereje. Mu myaka isaga 100 mbere y'ivuka rya Kuro, Imana yari yaramuvuze mu izina kandi yari yarandikishije umurimo nyawo yagombaga kuzakora mu kwigarurira umurwa wa Babuloni mu buryo butunguranye. Yagombaga kandi no gutegura inzira kugira ngo abajyanwe mu bunyage barekurwe. Ijambo ryari ryaravuzwe rinyujijwe muri Yesaya rigira riti:
Ibi ni byo Uwiteka abwira Kuro uwo yimikishije amavuta ati niwe mfasha ukuboko kw'iburyo mpamuneshereza amahanga imbere ye kandi nzakenyuruza abami kugira ngo mukingurire inzugi kandi n'amarembo ntazugarirwa nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize nzamenagura inzugi z'imiringa n'ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri nzaguha ubutunzi buri mu mwijima n'ibintu bishwa ahantu wiherereye kugira ngo umenye ko ari byo Uwiteka uguhamagara mu izina ryawe ari jyewe Mana ya Isirayeli Yesaya 45 umurongo wa mbere kugeza uwa gatatu Ukwinjira gutunguranye kw'ingabo z'umurwanyi ukomeye w'umuperesi Kuro zikagera rwagati mu murwa mukuru wa Babuloni zinyuze mu nzira uruzi rwari rwayobejwe rwari rusanzwe runyuramo kandi zinyuze mu marembo yo mu bikari yari yaretswe ntakingwe cyangwa ngo arindwe bitewe no kutita ku mutekano abayuda babibonyemo ibihamya bihagije byo gusohora rwose k'ubuhanuzi bwa Yesaya bwerekeye guhirikwa ku butegetsi gutunguranye kw'ababakandamizaga kandi bishobora kuba byarababereye ikimenyetso kidashidikanywaho cy'uko kubwabo Imana ariyo iri kugena ibiba ku mahanga kuko ibijyana n'ubuhanuzi bwavugaga uburyo Babuloni izafatwa kandi igahanguka byari byaravuzwe muri aya magambo ngo kandi avuga ibya Kuro ati n'umushumba wanjye azasoza ibyo nshaka byose akavuga iby'i Yerusalemu ati hazubakwa kandi avuga iby'urusengero ati urufatiro rwawe ruzashyirwaho mpagurukije Kuro gukiranuka kandi nzatunganya inzira ze zose niwe uzubaka umurwa wanjye kandi niwe uzarekura abantu banjye banyazwe adahawe ibiguzi cyangwa impongano niko Uwiteka Nyiringabo avuga Yesaya 44:28-45 umurongo wa 13 page 363. Haravuga ngo ubwiza buhebuje bw'urusengero rwa mbere ahangaha hari igice cy'abayuda cyari cyaramaze gutaha kandi Imana yari yarabahaye ubutumwa bw'uko bagomba kugenda bakongera bakubaka Yerusalemu bagasubizaho inkike bakongera bakubaka n'urusengero rw'Imana uru rero rumaze kuzura no gutahwa rugizwemo uruhare na ba Ezira na Nehemiya n'abandi na Zerubabeli rero mu kubutaha ubwiza buhebuje bw'urusengero rwa mbere ndetse n'imigenzo ikomeye yakorwaga mu mihango y'ibyobokamana yarukorerwagamo byari byarabaye isoko y'ubwibone bwa Isirayeli mbere yo kujyanwa mu bunyage nyamara kenshi kuramya kwabo kwari kwaragiye kuburamo ibyangombwa Imana ifata ko ari byo by'ingenzi ubwiza bw'urusengero rwa mbere nuko imihango yarukorerwagamo yari ihebuje ntibyashoboraga gutuma Imana ibemera kuko batatangaga igifite agaciro cyonyine mu maso yayo ntago bayizaniraga igitambo cy'umutima uciye bugufi kandi umenetse niyo mpamvu rwasenyutse ruga bahereye hasi kandi bongeye kubaka urwa kabiri narwo bamaze kwanga umucunguzi muri 70 nanone rwarasenywe rubageza no muri fondasiyo igika gikurikiraho iyo amahame shingiro y'ubwami bw'Imana yirengagijwe niho imihango ihinduka myinshi cyane kandi karangwa no gukabya ubwo ibyo si ibyo mu Bayuda ahubwo ni iby'Abayuda mu by'umwuka ni iby'iki gihe iyo amahame shingiro y'ubwami bw'Imana yirengagijwe niho imihango ihinduka myinshi cyane kandi karangwa no gukabya iyo kubaka imico byirengagijwe iyo kurimbisha umutima bibuze iyo kubaha Imana gucishije bugufi gusuzuguwe niho ubwibone no gukunda kwigaragaza bisaba inyubako z'insengero zifite ubwiza bw'akataraboneka imirimbo y'agahebuzo ndetse n'imihango y'agahano nyamara muri ibi byose Imana ntiyubahwa Imana iha agaciro itorero ryayo idashingiye ku byiza byaryo bigaragara inyuma ahubwo iriha agaciro kubw'ubutungane nyakuri buritandukanya n'isi abayobozi b'amadini n'amatorero mbese niko mubikora mu madini yanyu umva itorero uburyo Imana iriha agaciro Imana iriha agaciro ikurikije gukura mu kumenya Kristo kw'abarigize ndetse no mu iterambere ryabo mu by'umwuka ishaka amahame y'urukundo n'ubugwaneza ntabwo ubwiza bwose bw'ubugeni n'ubukorikori bushobora kugereranywa n'ubwiza bw'umutima n'imico bigomba kugaragarira mu bantu bahagarariye Kristo itsinda ry'abizera
rishobora kuba ari ryo rikenye cyane mu gihugu, rishobora kuba rifite ibikurura ibyo ari byo byose bigaragara inyuma. Ariko iyo abarigize bafite amahame y'imico ya Kristo, abamarayika bazifatanya nabo mu kuramya kwabo. Gusingiza no gushima bivuye ku mitima inyuzwe bizazamuka bijya ku Mana bimeze nk'umubavu uhumura neza. Ngiye gusomera amagambo asoza kino gitabo nshaka n'amasomo asoza. Tugiye gusoma mu gice cya 49, ni ku ipaji ya 385 mu ngeri mfite y'iki gitabo cy'abahanuzi n'abami. Ni igice kivuga ngo mu gihe cy'umwamikazi Esiteri, bitewe n'ubuntu bagiriwe na Kuro, abari baravukiye mu bunyage bageraga hafi ku 50,000 bari baraboneye icyanzu ku itegeko ryabemereraga gusubira iwabo. Nyamara bo ubageranyije n'abandi 200,000 bari baratatanyijwe mu ntara zose z'ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi, bari abasigaye bake cyane. Umubare munini w'Abisiraheli bari barahisemo kwigumira mu gihugu bari barajyanywemo ari abanyagano, aho guca mu miruho y'urugendo rubagarura iwabo n'iyo kongera kubaka imijyi n'ingo byabo byari byarabaye umusaka. Hashize indi myaka itari mike, ubwo itegeko rya kabiri ryari ryiza kuyiwo nk'irya mbere, ryatangwaga na Dariyo Hiyasipesi, umwami wategekaga muri icyo gihe. Uko niko Imana mu mbabazi zayo yahaye Abayuda andi mahirwe bari mu gihugu cy'Abamedi n'Abaperesi kugira ngo bagaruke mu gihugu cy'abasekuruza babo. Uwiteka yabonye mbere ibihe bishishana byari kuzakurikiraho mu gihe cy'ingoma y'umwami Ahasuwerusi uvugwa mu gitabo cya Esiteri, maze ntiyatuma mu mitima yabo bari ku butegetsi habamo impinduka gusa, ahubwo inatera Zekariya kwingingira bajyanwe ari abanyagano kugaruka iwabo. Ariko se barabyemeye? Babyemejwe n'iki? N'ikiboko. Ubutumwa bwahawe imiryango y'Abisiraheli yari yatatanyijwe mu bihugu byinshi bya kure y'iwabo bwari ubu ngo: ngaho nimuhunge muve mu gihugu cy'ikasikazi, ni ko Uwiteka avuga. Uko ibirayiro ari bine nibyo nabatatanyirijemo, ni ko Uwiteka avuga. Yewe Siyoni wicaranye n'umukobwa w'i Babuloni, iruka ucike, kuko Uwiteka nyiringabo avuze ngo yantumye kumuhesha icyubahiro mu mahanga yabanyagaga, kuko ubu akoraho abakoze mu mboni y'ijisho rye. Dore nzayabanguriraho ukuboko kwanjye, kandi ayo mahanga azaba umunyago w'abayakoreraga. Ubwo muzamenya yuko Uwiteka nyiringabo ari we wantumye. Zekariya igice cya 2:10-13. Nk'uko byari biri kuva mu itangiriro, umugambi w'Imana wari ukiri uw'uko ubwoko bwayo businjiza ikuzo ry'icyubahiro cyayo mu isi. Mu myaka myinshi yo kuba mu bunyage kwabo, Imana yari yaragiye ibaha amahirwe menshi yo guhindukira bakayubaha. Bamwe muri bo bari barahisemo gutega amatwi no kwiga, abandi bari baraboneye agakiza hagati mu mibabaro. Benshi muri abo bagomba kubarirwa mu basigaye bari kuzagaruka iwabo. Ijambo ryahumetswe n'Imana ryabagereranyije n'ishami risumba yandi ry'umwerezi muremure wagomba guterwa ku musozi muremure wa Isirayeli. Ezekiyeli 17:22-23. Abo Uwiteka yateye umwete wo guhaguruka nibo bari bahagurutse ku bw'itegeko ryatanzwe na Kuro. Ariko Imana ntiyigeze ihwema kwinginga abari barihitiyemo kuguma mu gihugu cy'ubunyage ku bushake bwabo, kandi binyujijwe mu buryo bwinshi cyane. Imana yari yarakoze ibishoboka byose kugira ngo nabo bagaruke iwabo. Nyamara umubare munini mu batarabashije kubahiriza itegeko rya Kuro bakomeje kudakorwa ku mitima no kurarika kwagiye gukurikiraho. Ndetse n'igihe Zekariya yababuriraga guhunga ngo bave muri Babuloni badatindiganyije, ntibumvira irarika rye. Mbese abantu bararikirwa kuva muri Babuloni y'icyaha, hanyuma umutima bakamira ugacika bakinjira mu bwami bw'Imana bitegura gutaha mu bwami bw'ubwiza. Iyo miburi bagezeho barayumvira ashwi. Ni ipica neza n'Abayuda. Hagati aho mu bwami bw'Abamedi n'Abaperesi ibintu byagendaga bihinduka mu buryo bwihuse. Dariyo Hiyasitasipesi, uwo Abayuda bari baragiriwe ineza ikomeye ku ngoma ye, yaje gusimburwa na Ahasuwerusi ukomeye. Ku ngoma ya Ahasuwerusi niho bamwe mu Bayuda bari baranze kumvira ubutumwa bwabasabaga guhunga bahuye n'akaga gakomeye.
kubera ko bari baranze kubonera icyuho mu nzira yo gucika Imana yari yaratanze, ubu noneho urupfu rwari rubibasiye. Twinjiye neza ndani, itegure purimu kuko puri zeze. Akoresheje Hamani wakomokaga kuri Agagi kandi wari umutware ukomeye mu bwami bw'Abamedi n'Abaperesi, ubu noneho Satani yakoze uko ashoboye kugira ngo arwanye imigambi y'Imana. Hamani yangaga urunuka Moridekayi w'Umuyuda. Nta kintu kibi Moridekayi yari yarakoreye Hamani, uretse gusa ko yari yaranze kumwubaha bisa no kumuramya. Abonye ko gufata Moridekayi wenyine ntacyo bimaze, Hamani yacuze umugambi mubisha wo kurimbura Abayuda bose aho bari hose mu gihugu cya Ahasuwerusi, ndetse akarimbura ubwoko bwa Moridekayi. Esiteri 3:6. Ayobejwe n'ibinyoma bya Hamani, umwami Aritaserusi yagushijwe mu mutego wo guca iteka ryasabaga ko Abayuda bari baratatanye ndetse banyanyagiye mu mahanga yo mu ntara zose z'umwami z'ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi bose bicwa. Ku 8, hashyizweho umunsi Abayuda bagombaga kurimburwa kandi imitungo yabo ikanyagwa. Ntabwo umwami yigeze azirikana ingaruka ndende zari guherekeza ishyirwa mu bikorwa byuzuye ry'iryo teka yaraciye. Satani ubwe ariwe wari nyirabayazana wihishe w'uwo mugambi mubisha, yageragezaga gutsemba ku isi abari bakibarizwaho kumenya Imana y'ukuri. Kandi mu bihugu byose aho itegeko n'iteka ry'umwami byageraga, habagaho umubabaro mwinshi mu Bayuda bakiyiriza ubusa, kandi benshi muri bo biryamira hasi ku bigunira no mu ivu. Esiteri 4:3. Itegeko ry'Abamedi n'Abaperesi ntiryashoboraga kuvuguruzwa. Uko byagaragaraga nta byiringiro byariho. Abisiraheli bose bagombaga kurimburwa. Ibyo nibyo bitegereje Abisiraheli mu by'umwuka. Ariko imigambi mibisha y'umwanzi yatsinzwe n'imbaraga iganje mu bana b'abantu. Mu buntu bw'Imana, Esiteri umuyudakazi wubahaga isumba byose yari yaragize umwamikazi w'ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi. Moridekayi yari umuntu wa bugufi mu muryango wa Esiteri. Mu kaga gakomeye barimo, biyemeje gusanga umwami Ahasuwerusi kugira ngo bavuganire ubwoko bwabo. Esiteri yagombaga kwigerezaho akajya imbere y'umuvugizi w'ubwoko bwe. Moridekayi yaravuze ati, ahari aho icyakwimitse ng'umwamikazi ni ukugira ngo ugire akamaro mu gihe gisa n'iki. Esiteri 4:14. Akaga Esiteri yahuye nako kasabaga ko habaho kugira igikorwa mu buryo bwihuse kandi bushimikiriye. Ariko we na Moridekayi babonye ko Imana nitagira icyo ibakorera gikomeye, umuhati wabo ubwabo ntacyo ushobora kugeraho. Ku bw'ibyo, Esiteri yafashe igihe cyo kwihererana n'Imana yo soko y'imbaraga ze. Icyo nicyo kidukwiye. Esiteri yabwiye Moridekayi ati, genda uteranye Abayuda bari i Shushani bose, mwiyirize ubusa munsabire, mumare iminsi 3 ku manywa na nijoro mutagira icyo murya cyangwa munywa, nanjye n'abaja banjye tuzabigenza dutyo. Uko niko nzasanga umwami nirengageje itegeko, kandi niba nzarimbuka nzarimbuke. Esiteri 4:16. Mbese bwa ryatorero bwa bwoko bwubahiriza amategeko y'Imana kandi ufite guhamya kwa Yesu, iko buzi ko busumbirijwe ibi bihe barabigira. Ibyabaye byaje gukurikirana mu buryo bwihuse, ari byo kujya imbere y'umwami kwa Esiteri, ineza ikomeye yagaragarijwe, inkera y'umwami n'umwamikazi yatumiwemo Hamani wenyine, uko umwami yabuze ibitotsi, icyubahiro Moridekayi yaherewe mu ruhame, ndetse no gukorwa n'isoni no gupfa kwa Hamani ubwo umugambi we mubisha watahurwaga. Ibyo byose ni imigabane igize iki gitekerezo. Tega amatwi igitekerezo. Imana yakoreye ibitangaza ubwoko bwayo bwari bwihariye, maze umwami atanga itegeko rivuguruza irya mbere ryemerera Abayuda kwirwanaho, bityo iryo tegeko rijyanwa mu turere twose tw'igihugu vuba vuba, n'intumwa zihetswe n'amafarashi zagiye zitewe umwete zihutishwa n'itegeko ry'umwami, kuko umunsi wo kurimbuka kwabo wari wageze rwose wegereje. Nuko mu gihugu cyose no mu mudugudu wose aho itegeko n'iteka by'umwami byageraga, Abayuda baranezerwaga bakishima, bakagira ibirori by'umunsi mukuru ariwo ijambo ry'Imana ryise Purimu. Maze abantu benshi bo mu mahanga yo mu gihugu bahinduka Abayuda, kuko Abayuda bari babateye ubwoba. Esiteri 8:14. Mbese ubuhanuzi dufite imbere buvuga ngo iki? Buravuga ngo mu gihe cy'ijwi rirenga hari benshi bazaza bakaza kumva ubwo butumwa kandi bakifatanya n'ubwoko bw'Imana.
rero mu gusoza muraza kusoma mu gusoza muraza kwisomera andi magambo akurikiraho, ariko ngiye gusoma igika gisoza muri iki gitabo. Satani azahagurukiza umujinya itsinda rito ryanga kwemera imigenzo n'imihango byabaye gikwira. Abantu bafite imyanya ikomeye kandi n'ibyamamare bazifatanya n'abatumvira amategeko n'inkozi z'ibibi bajya inama yo kwibasira ubwoko bw'Imana. Ubutunzi, ubuhanga n'amashuri yizwe bizafatanyiriza hamwe kubapfukirana ngo bagire igisuzuguriro. Abatware, abagabura na bamwe mu bagize itorero bazabatoteza, bazafatanya abacurira ubwoko bw'Imana imigambi mibisha. Bazashaka uko barimbura ukwizera kwabo bakoresheje imvugo, inyandiko, kubagira urw'amenyo, kubakangisha no kubakoza isoni. Kubwo kubavuga ibinyoma n'amagambo atera uburakari, abantu bazatera rubanda kubahagurukira. Bitewe no kutagira ijambo rivuga ngo uku ni ku Uwiteka ibyanditswe bivuga, bakwifashisha kugira ngo bavuguruza abashyigikiye isabato ivugwa na Bibiliya. Ababi bazifashisha ibikorwa byo gukandamiza kugira ngo batwikire kubura icyo bavuga kwabo. Kugira ngo bamenyekane kandi bakundwe, bashinzwe gushyiraho amategeko, bazemera gushyiraho amategeko ashyigikira icyumweru. Nyamara bubaha Imana ntibashobora kwemera gahunda y'ica itegeko ryo mu mategeko cumi y'Imana. Kuri uru rubuga niho hazarwanirwa urugamba rukomeye ruheruka mu ntambara iri hagati y'ukuri n'ibinyoma. Nyamara ku byerekeye iki kibazo ntitwarekewe mu gushidikanya. Nk'uko byagenze mu gihe cya Esiteri na Moridekayi, no muri iki gihe Uwiteka azarengera ukuri kwe n'ubwoko bwe. Ndasoje. Mu gusoza rero muze gushaka igitabo cyitwa Ibyaduka byo mu minsi y'imperuka. Muzasome ingingo 425 kugeza 543 n'umukoro wa kabiri. Muzasoma nanone mu byaduka mu ngingo ya 942 ya 943 n'ya 944 uko inyandiko zivuga ibyacu uburyo bisa n'ibya Moridekayi. Ikindi undi mukoro mbahaye muzasoma mu ntambara ikomeye iriya ntoya icyigisho cya 38 umuburo uheruka page 423 uzageze page 429. Reka nisomere, ariko ntabwo tuyasoma yose, n'ubundi umukoro muracyawufite. Ngiye guhera kuyo twababwiye agaragara mu byaduka byo mu minsi y'imperuka, ingingo ya 942. Hafite umutwe uvuga ngo itegeko teka ryo kwica risa n'irya Ahasuwerusi. Haravuga ngo amaherezo itegeko teka rizacirwa ku basigaye b'ubwoko bw'Imana, rizaba risa neza n'iryatanzwe na Ahasuwerusi ryo kurwanya Abayuda. Muri iki gihe abanzi b'itorero ry'ukuri bareba itsinda rito ry'itondera itegeko ry'isabato bakaribonamo Moridekayi ku irembo. Icyubahiro ubwoko bw'Imana bufitiye amategeko yayo ni ugucyaha guhoraho kubaretse gutinya Uwiteka kandi bakandagira isabato ye. Ayo magambo n'ubundi aboneka no mu bahanuzi n'abami. Ingingo ya 943. Mbona abatware b'isi yose bajya inama, mbona na Satani n'abamarayika be bazengurutse, mbona inyandiko kopi zayo zoherezwa mu birere bitandukanye by'isi itegeka ko niba bera banze kureka kwizera kwabo k'umwihariko no kureka isabato kandi ngo bubahirize umunsi wa mbere w'icyumweru ariwo dimanche, ko nyuma y'igihe runaka rubanda bazaba bafite umudendezo wo kubica. Inyandiko z'ibanze y'Igifaransa page 282. Ingingo ya 944. Niba ubwoko bw'Imana bushyize ibyiringiro byabwo muri yo kandi kubwo kwizera bukishingikiriza ku mbaraga zayo, imitego ya Satani izatsindwa mu gihe cyacu ku buryo bugaragara nk'uko byagenze mu minsi ya Moridekayi. Reka ayo magambo mbe nyasubikiye aho, reka ngire makeya nanone nsoma aboneka mu ntambara ikomeye mu muburo uheruka nk'uko nabibarangiye. Page 224. Haravuga ngo isi igiye kuzagera mu gihe cy'akaga gateye ubwoba. Amahanga yose yo ku isi yifatanyirije hamwe kurwanya amategeko y'Imana, azatanga itegeko ry'uko abantu bose, abakomeye n'aboroheje, abakire n'abakene, imbata n'abo mudendezo, bazagendera ku migenzo y'itorero yo kuruhuka ku isabato y'ikinyoma.
abatazumvira iryo tegeko bazahanwa n'ubutegetsi hanyuma bacirwa urubanza rwo gupfa. Ku rundi ruhande, itegeko ry'Imana ryerekeye umunsi w'ikiruhuko umuremyi yashyizeho ugomba gukurikizwa kandi ukerekana umujinya w'Imana uri kubagomera amategeko yayo. Ikibazo gishingiye aha: umuntu wese ukandagira itegeko ry'Imana abikoreye kugira ngo yumvire amategeko y'abantu bizaba bihwanye no kwakira ikimenyetso cy'inyamaswa. Azaba yemeye kwifatanya n'ubundi bubasha yihitiyemo aho kumvira Imana. Umuburo uturutse mu ijuru n'uyu ngo umuntu wese uramya cya gikoko n'ishusho yacyo agashyirwaho ikimenyetso cyacyo mu ruhanga cyangwa mu kiganza azanywa ku nzoga idafunguye ariyo burakari bw'Imana yasutse mu gikombe cy'umujinya wayo. Igikurikiraho kiravuga ngo nyamara nta n'umwe uzagerwaho n'umujinya w'Imana keretse igihe azaba amaze kubona amahirwe yo kumenya ukuri mu ntekerezo no mu bwenge bwe maze akakwanga. Hari abantu benshi batarigera babona amahirwe yo kumva ukuri kudasanzwe ko muri iki gihe. Ntibigeze bahabwa umucyo w'ukuri ku ihame ryo gukomeza itegeko rya kane: usoma imitima kandi akarondora intekerezo zose ntazarekera mu buyobe umuntu wese wifuza kumenya ukuri ku byerekeye intambara ikomeye. Itegeko ryo kuruhuka ku munsi muhimbano ntawe rizatungura. Umuntu wese azahabwa umucyo uhagije kugira ngo abashe kwifatira icyemezo ubwe adahubutse. Ngiye gusorezaho ibindi mukazabyisomera. Isabato izaba ikigeragezo gikomeye cyo kumvira kuko ariyo shingiro nyakuri ry'intambara ikomeye. Ubwo ikigeragezo giheruka kizagera ku bantu nibwo hazabaho itandukaniro hagati y'abakorera Imana n'abatayikorera. Ubwo kuruhuka ku isabato y'ikinyoma mu rwego rwo gukurikiza itegeko rya leta binyuranyije n'itegeko rya kane bizaba ari indahiro yo kuyoboka ububasha burwanya itegeko ry'Imana. Kuruhuka ku isabato y'ukuri mu rwego rwo gukomeza amategeko y'Imana ni igihamya cyo kumvira umuremyi. Igihe inteko imwe y'abantu yemeye ikimenyetso cyo kumvira ubutegetsi bw'isi izahabwa ikimenyetso cy'inyamaswa, indi nteko y'abantu bahisemo impano yo kuyoboka ubutegetsi bwo mu ijuru ishyirwaho ikimenyetso cy'Imana. Ndabwira abantu bose bateze amatwi iki cyigisho yuko Imana uko ibintu byose yabivuze ubuhanuzi ntabwo ijya yibeshya nuko bizagenda. Mbaye nsoreje ahangaha, ibindi namwe muzabyisomera. Reka dukomeze tunegereza umusozo mu cyigisho cyacu. Rero mu gusoza ndasoma isomo riri mu rwambere rw'Abakorinto igice cya kabiri umurongo wa mbere kugeza ku wa gatanu, hanyuma muzasome no mu Bakorinto igice cya kabiri umurongo wa mbere uzageze wa 16, musome urwambere rw'Abatesalonike igice cya gatanu umurongo wa 16 kugeza 24, hanyuma musome n'Abefeso igice cya gatatu umurongo wa 14 kugeza 21. Ndasoma urwambere rw'Abakorinto igice cya kabiri gusa, ahandi ayo masomo muzihangane mujye mwiga ibi byigisho mufite Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi. Urwambere rw'Abakorinto igice cya kabiri umurongo wa mbere kugeza uwa gatanu haravuga ngo: icyo ni cyo gituma bene data, ubwo nazaga iwanyu nkaje ndi umuhanga n'intyoza yo kuvuga cyangwa mfite ubwenge buhebuje, mbabwira ibihamya by'Imana, kuko nagambiriye kutagira ikindi mbamenyesha keretse Yesu Kristo, ari we Yesu Kristo wabambwe. Nabanaga namwe mfite intege nke, ntinya, mpinda umushyitsi mwinshi. N'ibyo navugaga nkabwiriza ntibyari amagambo y'ubwenge yo kwemeza abantu, ahubwo byari ibigaragaza umwuka n'imbaraga, kugira ngo mukwizera kwanyu kudahagararira ku bwenge bw'abantu, ahubwo mu mbaraga z'Imana. Mbaragije Imana n'ijambo ryayo ngo ibabere umuyobozi w'ibihe byose. Kandi nubwo ubwato turimo ariryo torero ry'Imana bwageze aho inyanja yabaye icyago, ishuheri, imivumba ndetse n'umugaru byabaye byinshi, ikindi umusenyi ku mwaro bwagaparitseho nawo ukabusukuma, tugirire icyizere umusare mukuru Yesu Kristo, ni we uyoboye ubwato azatugeza mu rugo iwe amahoro, mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umucunguzi wacu, amena. Dusenga Imana.
twongeye kugushima tugushima cyane mwami mana uhabwa icyubahiro tugushimiye ko wabanye natwe muri ano materaniro kuva ku munsi wa mbere kugeza kuri uyu munsi wa nyuma turagushimira ibihe byiza waduhaye twizeye tudashidikanya yuko hari icyo wavuganye n'imitima yacu kandi n'ibitarasobanuka mwuka wera wamudusezeraniyeho umufasha azaza bisobanure komeza ugomorore imigisha yawe yo mu bubiko bwo mu ijuru kandi amadirishya yo mu ijuru akomeze amanukemo imigisha yose ya wasezeraniye umunyabyaha kugeza ubwo ukomeza kurema ubwoko bwawe kugeza ubwo uzabugeza ku mwuzuro w'icyo washakaga ku mugambi w'inama y'agakiza muri bwo maze bahinduke abera n'abaziranenge bakiri muri ubu buzima babe ba Enoki kandi bakiri mu isi maze ubwo Yesu azabaje gutwara abera nabo twese tuzagira n'umugisha wo kuzagusanganira ubwo uzabugarutse dusoje iyi ntambara y'icyaha intambara iri hagati y'ikiza n'ikibi tuzabwirwa amagambo ya Kristo twishimye ngo nuko bagaragu beza mwakiranutse muri bike nimwinjire mu munezero wa sobuja ubidushoboze kandi ubiduhera ubuntu mu izina rya Yesu urakoze amen. Mana ikomeze ibahe umugisha ibindi tuzabaha gahunda yuko tuzakomeza gushaka Imana kandi yadusezeraniye ko izajya twiyerekera mu ijambo ryayo. Murakoze, Imana ibahe umugisha, Shalom ku Mana.